Haleluya. Mbere na mbere mbanje gushima Imana, umwami wacu, Imana nyir'ububasha n'ubushobozi, se w'umwami wacu Yesu Kristo, ishimwe n'icyubahiro bibe bye none n'iteka ryose. Amen. Ndabashimira namwe mwese mubasha gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi cyangwa igihe bibashije kugeraho, namwe mubashije kuba mumvugisha kugira ngo turusheho kungurana ibitekerezo. Umwami Imana abahe umugisha. Rero turi mu kiganiro itorero n'umurimo w'abizera mutegurirwa na Clairvoyance Christian Ministry, muri kumwe na Pasiteri Kanyabuganza Jean Leonard. Mu kiganiro giheruka twarebeye hamwe ibijyanye n'amahame. Mu mahame icya nyuma twasorejeho cyari amahame atatu y'ingenzi, ariyo twasanze dushingiye ku bumwe, kuko ubumwe ari ryo shingiro rya mbere ry'abakristo, ry'itorero rya gikristo. Kuko Yesu muri Yohana ibice 17 aho ngaho akenshi yakomeje gusenga asaba ngo abigishwa be cyangwa abamwemera bose babe umwe, nk'uko babe muri we nk'uko nawe ari muri Data. Rero nyuma y'ubumwe tubona kuko hari mu bitari mu myizerere y'ingenzi, ariko hari umudendezo w'abana b'Imana, nta gucirana imanza, tukabaho buri wese yumva afite umudendezo mu byo yemera kandi no mu mbaraga afite abikurikiranamo. Ikindi ihame rya gatatu twabonye ari mu myizerere yacu yose, ko tugomba kwerekana ineza mu rukundo. Ubwo rero aho ngaho nicyo twarebeye hamwe, turebera urugero mu murongo w'Abakore urwandiko rwa mbere rw'Abakore n'ibice 13, aho Pawulo avuga ngo niyo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, niyo nagira ukwizera kubasha gushingura imisozi, ntafite urukundo ntacyo naba maze. Rero twarakomeje noneho tureba iby'ingenzi mu byo twizera, tubonamo ibintu 11 duhereye kuri Bibiliya, kuko ari ryo jambo rizima kandi itagira ikosa kandi ryuzuye, ari ibyahumetswe n'Imana. Tubona bimwe muri byo, ntabwo nabivuga byose. Tubona uburyo twizera gusa ko habaho kwezwa ibyaha binyuze mu kwihana no kubabarira no kwizera mu maraso y'igiciro cyinshi ya Yesu Kristo. Tubona ko kandi tubaho mu buzima bwo gukiranuka cyangwa tubaho mu buzima bwezejwe binyuze muri Mwuka Wera ari ubasha kutweza no kutubabarira. Rero uyu munsi ikintu nshaka ko tureberaho, cyangwa muri iki kiganiro icyo nshaka ko tureberaho hamwe mu buryo bumwe, ibyo dushobora kuvugaho cyangwa dusobanuraho ku buryo burambuye. Tugiye kureba icya mbere, twavuga ngo ku bantu ni iki twavugaho ku bantu bijyanye no mu mahame yo kwizera. Abantu baremwe mu ishusho y'Imana mu buryo bw'umwuka kugira ngo bamere nkayo muri kamere n'imiterere. Abantu nibyo biremwa bisumba ibindi mu by'Imana yaremwe. Nibyo aha ngaha nshatse kubabwira uko ikintu cyabashije kuremwa, ikigenda giheruka kiba gifite imbaraga ku cyo cyakibanjirije, ku by'Imana yaremye. Nubwo buri muntu afite ubushobozi bw'umwihariko Imana yamuremanye, twese twaranzwe n'imyifatire mibi yo kutumvira Imana, ariyo cyaha cyo kugoma. Iyi myitwarire idutandukanya n'Imana, hanyuma bidutera ingaruka mbi nyinshi n'ibibazo cyangwa ingorane mu buzima. Tubibona mu Itangiriro igice cya mbere ku murongo wa 27, aho Imana ivuga uko yaremye umuntu. Tukabona muri Yesaya 53 ku murongo wa 6, cyangwa Abaroma igice cya 3 ku murongo wa 23, aho bavuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Muri Yesaya ibice 59 umurongo wa 2 naho wabonamo ibyo byose, iyo myitwarire ya muntu. Rero ni ukuvuga muntu yaremwe mu ikuzo ry'Imana.
Imana yaramuremye imuha n'icyubahiro, imuha n'ubudahangarwa mu isi, ariko umuntu ageze aho Satani araza aramwanduza, yigarurira umutima we, ajya kure yayo. Ari nacyo cyatumye Kristo agaruka kugira ngo agarure wa mutima w'umuntu, ubugingo bwe bwe kuba buzarimbuka, ahubwo buba buzabaho iteka ryose. Reka rero twongere turebe mu buryo mu rusange iby'agakiza. Agakiza ni impano y'ubuntu Imana iduha, ariko tugomba kukemera. Ntabwo twakwikiza ibyaha kubwo kwiteza imbere mu kubireka. Ntabwo twakwikiza ibyaha mu byo kwiteza imbere mu kubireka. Rwose ukirinda icyaha n'igisa nacyo, ushobora kubyirinda yego, ariko ntabwo wabyikiza. Cyangwa gukora imirimo myiza, ahubwo bishoboka ko gusa iyo twizeye Yesu Kristo nk'impano y'Imana yo kubabarirwa ibyaha, niho tubasha kubabarirwa, niho ibyaha bibasha kudushiraho. Naho kuvuga ngo ntabyo wakoze, witwararitse, wagize gute, cyangwa wagize imirimo myiza ngo ibyo biraguhindura intungane, oya, guhindurwa n'intungane no kwezwa no kwizera Yesu Kristo umwami nk'umukiza wawe. Noneho nibwo umuntu ashobora gukizwa akava mu rubanza n'igihano cy'ibyaha iyo yizeye Yesu Kristo. Iyo tuvuye mu buzima bwo kuba ibyigenge tugahindukirira Yesu mu kwizera, turakizwa. Ubugingo buhoraho butangira ako kanya umuntu akimara kwakira Yesu Kristo mu bugingo bwe kubwo kwizera. Abaroma ibice 6:23 avuga ngo kuko ibihembo byose by'ibyaha ni urupfu, ariko Imana y'Imana ni ubugingo buhoraho bubonerwa muri Yesu Kristo umwami wacu. Ni ubugingo buhoraho, wowe ukijijwe by'ukuri, ufite Yesu Kristo wuzuye muri wowe, ufite ubugingo buhoraho. No muri Yohana 14:6, Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, kugeza n'uwa 12, Tito ibice 3:5, Abagalati ibice 3:26, Abaroma 5:1. Reka turebere hamwe none ihame ry'ubugingo bw'iteka. Kuko Imana iduha ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu, umuntu w'umwizera nyakuri aba atekanye mu gakiza ibihe byose. Niba warakijijwe by'ukuri, ibyo nawe ntiwabihomba. Agakiza gakomezwa kubw'ubuntu n'imbaraga z'Imana gusa. Ntabwo gakomezwa kubw'imirimo myiza, ntabwo gakomezwa kubwo kwirinda ibyaha, ahubwo agakiza gakomezwa kubw'ubuntu n'imbaraga z'Imana gusa. Gashobora kuduha umutekano no kuduhagarika umutima. Tubona muri Yohana ibice 10:29, urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo, rwandikiwe Timoteyo igice cya mbere 12, Abaheburayo ibice 7:25, Abaheburayo ibice 10:10 n'uwa 14, urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya mbere 3 kugeza ku wa 5. Reka turebe noneho ikindi cya kane twavuga, turimo turasobanura muri ya myizerere y'ikiganiro cyaherutse. Kubaho iteka ryose. Abantu baremewe kubaho iteka ryose. Dushobora kubaho iteka dutandukanyijwe n'Imana kubw'ibyaha byacu, cyangwa tukabaho iteka hamwe n'Imana kubwo kubabarirwa ibyaha byacu. Ndagira ngo aha ngaha bumve hariya mu ihame twavuga ko twizera kubaho iteka, kuko abantu bazazuka. Bamwe abizera bazazukira kubaho iteka, abanyabyaha cyangwa abanze kwizera Yesu Kristo umwami n'umukiza bazazukira umubabaro w'iteka ryose. Hano rero ibyo tuvuze ihame ryo kwizera kubaho by'iteka ryose, ushobora kubaho iteka ryose
uri mu bubabare kubera kuko wanze kwihana, ukabaho iteka ryose uri kumwe n'Imana kubera ko wakiriye Yesu Kristo mu bugingo bwawe bwose, warababariwe ibyaha ugakizwa. Gutandukanywa n'Imana iteka bisobanura kujya mu gihenomu, kujya mu muriro. Kubana n'Imana iteka bivuga ubugingo buhoraho. Ijuru na gihenomu byose birahari, kandi nta hantu abantu bazaba iteka ryose. Ijuru na gihenome aho ngaho ni nk'amasoko abiri ahari yose agomba kuzaremamo abantu. Ab'Imana yacunguye bazaba mu ijuru, abanze gucungurwa n'amaraso ya Yesu Kristo n'urukundo Imana idukunda, aho bazaba mu isoko ryabo nyine rya gihenomu. Tubibona muri Yohana ibice 3 ku murongo wa 16 ko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. N'Abaroma 6:23, Abaroma 8:17 kugeza 18, Ibyahishuwe 20 ku murongo wa 15, urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto ibice 2 ku murongo wa 7 kugeza ku wa 9. Reka turebe noneho turebe ibyo twemera mu myifatire, icyo twakwita lifestyle. Uko twifata. Imyizerere ntigira icyo imara keretse iyo ishyizwe mu bikorwa. Dushingiye ku byo Bibiliya yigisha, twumva twiyemeje tumaramariza kwita kuri izi ngingo 7 zikurikira. Imyizerere ntigira icyo imarira uwizera kereka kuyishyira mu bikorwa. Kugenda nk'uko wizera, kubaho nk'uko wizera. Rero hari ingingo 7 ziriho, ntabwo muri iki kiganiro dushobora kuzivuga zose, ariko reka tuvugeho nibura 2 zonyine cyangwa 1, ariko reka tuvugeho imwe mu buryo burambuye, hanyuma izindi tuzazikomeza ubutaha. Tugiye kureba noneho Bibiliya ifite ububasha bw'ikirenga ku bugingo bwacu. Nicyo kintu tugiye kureba. Bibiliya ifite ububasha bw'ikirenga ku bugingo bwacu. Bibiliya yose twayihawe n'Imana kandi igira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka n'ibindi, kandi ituyobora mu gukora ibitunganye. Usomye urwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Timoteyo ibice 3 umurongo wa 15 kugeza ku wa 17. Kuva ijambo ry'Imana ari ryo kuri nyako n'ubushobozi shingiro, twemera Bibiliya nk'igitabo ngengamibereho yacu nk'Abakristo. Bityo ikibazo tuba dukwiye kwibaza bwa mbere mu gihe tugiye gukora amahitamo mu ifatwa ry'imyanzuro ni iki ngo: ese Bibiliya iravuga iki kuri iki ngiki tugiye gukora? Dusome Bibiliya buri gihe, twige Bibiliya, dufate imwe mu mirongo mu mutwe kugira ngo ijye ibasha kuduha inspiration cyangwa ijye ibasha kuduha impumeko, kuko ariyo shingiro ry'ibyo twizeye byose, ni ibyaranditswe. Ni ukuvuga ariko nanone icyo nabasha kukubwira gatoya, hano habonekamo filozofi n'imvugo ya Mwuka Wera. Reka tubanze turebe muri filozofi. Ni ukuvuga umuntu ushaka gukoresha filozofi ya Bibiliya arabanza agasoma umurongo muri Bibiliya, yarangiza agahita atondekeraho filozofi ze, akaroha abantu cyangwa akaruga abantu. Nubwo Bibiliya ari ijambo ryari ibyahumetswe, ariko hari benshi bayikoresha ukwabo. Ibi ngibi nzabivugaho ubutaha. Reka mbendekeye aha ngaha. Umwami Imana abahe umugisha. Mwari kumwe na Pasiteri Kanyabuganza Jean Leonard. Ushaka kugira ngo dukomezanye, wakanda subscribe, cyangwa ushaka kumbaza ibibazo byinshi kugira ngo turusheho kuganira no kungurana ibitekerezo, wampamagara kuri telefone WhatsApp 0784040999. Rero ubuntu bw'Umwami Imana bubane namwe. Ndabakunda. Mugire ishya n'ihirwe mu byo mukora. Amahoro y'Imana n'imigisha
bituruka ku mwami wacu bibasabeho, ishimwe n'icyubahiro bye none n'iteka ryose, amen.